Wambaye ubusa. Wenda hari nta guheruka. Yagutegeye. Ibiganiro byageze kure. Yagutegeye sa. Oya. Aho tuvugisha ukuri. Ikoranabuhanga ryarabyoroheje, si ngombwa ngo wari wazanye ubucuruzi bwabyo. Gucuruza ubusa. Aho umunyamakuru ati: "Ko ngewe ncururiza kuri interineti, mwe muracururiza he?" Atikize. Ntabwo mubona. We ntawe nzi ngo birenze bitu. Ntabwo ujya umubona none bavuga ngo baramubonye ngo n'ibifirimbi n'ibiki, ati: "Jya nkorera ku ikoranabuhanga." Icya mbere, uwo niba yarahisemo gukora umwuga wo kwicuruza, agashyiraho amafoto ye, kuko no ku mbuga nkoranyambaga tubona abantu bashyiraho amafoto y'ubwambure bwabo, uwo ari ku isoko nubwo ry'uburaya yo kwicuruza, umugabo cyangwa umugore we, nicyo yagize ate? Yahisemo. Yahisemo. Wenda mu buryo bumwe bwo kurinda sosiyete, leta ishobora kumubwira uti: "Ubwo busa bwawe." Ariko ikibazo si Scovia utarimo gucuruza, kwicuruza nk'indaya. Scovia bigenda bite ngo nifotore nambaye ubusa cyangwa nifotoze? Hariho abayakwiba. Bayanyibira iki? Ubundi iyi telefone ni njye uyitunze. Nibura mu mwaka utekereza ko biba telefone zingahe mu gihugu? Biba. Yego. Ah, ni nyinshi. None ayibye se agakora kopi? Telefone ni ahantu ho kubika. Abagufite. Njyewe ntekereza niba ari ushaka koherereza ifoto, buriya ziriya foto zose ziba zijya i Burayi na Amerika na Aziya no hanze y'u Rwanda z'ubusa tubona, ubu nawe bayoherereza ari Nyabugogo, undi ari i Remera. None se? Yagiye atega ko mutari icyatanu cyangwa 1000 cyangwa taxi voiture 5, 10. Ko byakunda. Cyangwa akatsa imodoka. Icyatumye akora ibyo ni uko gutega byanze. Uzi icyatumye akora ibyo? Ntabwo gutega byanze, ahubwo gutekereza byahagaze. Ye. Hari urutsinga wacomoye rwahuzaga kwibaza ngo: "Ubwambure bwanjye nkwiye kuba mbuziranyeho nande?" N'ahazaza hanjye. Mutekereze, hano turimo turareba abantu batangiye ngo ubu bwambure, ngo ubundi ngo uyu kuki, ngo umuntu waramubwira ngo: "Ngiye gushyira ifoto yawe hanze," umutima ugahagarara. Uzi impamvu? Mu mafoto atunze hari ayo yifotoje. Abayashyira hanze, RIB irimo irabahiga nk'abakoze ibyaha, amategeko afite icyo abivugaho. Icyo katugishyire ku ruhande. We wifotoje ufite ikihe kibazo? Izi mbaraga abantu barateretana bigera ku nzego, Ese urwego sa, rwo hejuru. Kera ntabwo abantu bateretswe ko tutagiraga telefone. Ikoranabuhanga ryari ritaraza. Eh? Ikoranabuhanga ryari ritarasakara ngo Igihe cyose ikoranabuhanga, niyo mpamvu nyine ari ikoranabuhanga. Ubwo buhanga ntubufite wenyine, n'undi arabufite, ku buryo yinjira muri telefone yawe agakuramo iki? Videwo, agakoresha. None iki ikibazo se ntitwakabanje kureba ngo ni bande badushyirira hanze amafoto? Kuko bari ayacu si ayacu se. Abashyira hanze bo sinshaka kubareba. Ariko nibo kibazo. Ntabwo aribo kibazo, ikibazo nitwe twifotoje. Oya, kwifotoza nabyemewe, nakifotoza ngize nte? Samu. Pfa kuba nifotoye. Utunga Ntawe. ifoto zingahe wambaye ubusa? Simbizi. Ndavuga izo wifotoje. Ntazo nabonye. Ntuzi ko Ntazo mfite. Kuki utifotoje? Telefone yanjye ni ibirimo by'akazi. Oya, mutize si yo uzifotoreza ejo nurangiza uziyoherereza. Uramenye. Icyo gituma uvuga ngo uramenye utayitunze. Wowe utunze ubusa bwawe, waguze miroir nini, ubwo busa bw'ubuntazi bwawe ukajya ubyuka uburora, sibyo? Hanyuma uba ushaka kubureba ukamutegera akaza akaburora. Nta muntu uhari hano wo kurinda ubwambure bwawe ngo ahore aburyamyeho. Iyo mwashwanye araburekura, twese tukabubona. Uzi amatelefone yacu twirwa dusiba, duhanganye na password ngo abana batazagwa ku matelefone yacu bakareba ubwo busa bwanyu. Nari nicaye hano ngiye kubona mbona ubusa bw'umuntu. Ntibikira Mariya w'ikibeho wasamye umwana Nimukingeho. ukamusamana isuku. Baba we, noneho nkagira ngo nkanababwira nti: "Ibi bintu by'ibiwani murimo kuzana mubyohereje," nkamubwira nti: "Wajya uba muzima mu mutwe, iki kintu cy'ikigori gikwirakwije ni igiki?" Ati: "Kosa nkoze ndabikwirakwije, ariko ubu ndanabisibye." Atari ko icyo nshaka kumenyesha ni uko ari ukuri. Ayo. Ntoya bikarangira. Wenda se wareba imyitwarire ya nyiri ifoto ukabona ntahuriye no kuba imico nk'iyi. Abantu barasaze mu bwonko bwacu, ni nk'iy'inzogera ivuze. Urabona ku ishuri iyo bakubise. Kadende. Kadende, ukuntu abana basohoka, ubwonko bwacu bwarayagaye gusa, nka kwa kundi abana bose basohokera icyarimwe, abakuru n'abato bose basohoka biruka. Mwarimu yibeshye akagara mu muryango, bamuhitana, bamuca munsi. Ni ukuvuga ngo kadende iyo ivuze, umwana wese avuga ati: "Turabohowe." Rundi libure. Nta mabwiriza usibye kujya mu kibuga gukina. Ubwonko bw'abantu rero bwose bwaribannye, twese dutekereza ku kwiruka mu kibuga cy'ikoranabuhanga. Eh? Bitangira bite? Bitangira wikubita agaselfie: "Hi guys, ubu ngubu ngiye mu mujyi gufata icyo kunywa na Samu udusi." Utuntu utajya umenya banavuga ubwoko bwatwo. Iyi kabiri ahise simbyanze ko ugiye gusangira icyayi na Samu, bigize akazi ukora kugira ngo tumenye ko ariho akazi kagiye kubera. Ni ukumenyesha Twebwe abantu tukuga bawe. Bande? Bawe bagukurikira. Hari ibindi bintu byadutse ubu, noneho barandenza urugo. Ubwo busa bwanyu, igihe cyose mwabufotoye, mujye mumenya niba wananiwe kurinda ubwo busa bwawe, nta murinzi w'ubusa bwawe uhari, nubwo amategeko Ko nta n'ufite uburenganzira bwo kubusaka. Ntawe, amategeko aranabihana kubusakaza. Ariko mu buryo bwa kinyarwanda, bene ibi by'igiturage, nicaye mu rugo ntarimo gusoma ibitabo RIB ibitse, ubusa bwawe utabashe kuburinda, nta murinzi w'ubusa bwawe. We wananiwe kuburinda, umuntu ahubwo ngo ngiye kukubwira ikintu ariko ni ibanga. Ikintu wananiwe kubika, ukimbitse ute? Umuntu yizeye Kwizera icyo ukizera aho inkoramutima. Wizera umuntu kugeza aho umubitse ubusa bwawe. Mureke nibura ubwonko n'amaso buburebe. Nanjye njya avuga ati: "Iyo yambaye ubusa asarya." Abantu baturabeshya. Batugira amagambo zanagihamya. Hari umuntu wadushekeje ati: "Ubu umukobwa iyo yaje kugusura, muri bugire mukagira cyangwa umusore, urabanza ukamubwira uti: 'Dore inkangara, shyiramo telefone.' Akazishyiramo, ugahita ufunga nk'uku bigenda." Kugira ngo Ugahita ushyiraho agatambaro ugahambira. Wari uzi ngo ndafunga iki se? Oya, ushyiramo agatambaro, inkangara ukayifungura, uvuga uti: "Agakapu ashobora kurangara agafungura." Ugahita ushyira mu nkangara ugafunga, ugashyira mu kabati ugafunga. Ibindi tubivuga. Urufunguzo warangiza ukaza ukarushyira ku gatiruwari hariya aho urureba. Urureba. Uteko noneho twatangira imirimo. Murimo murumva Kugira ngo stress bizere. isi irimo idutwaza. Bari hafi no kugura amasaha asuzuma cyangwa utwuma dusuzuma niba nta handi hari Akuma kamera. K'agakamera. Ariko ubwo busa bwanyu mwananiwe kubika, ntawe uzabubika. N'uwo mubwira ngo yakoze icyaha, amategeko azamuhana, ariko wowe uzaba wasamye ku gasozi hose tukureba mwese. Rero muhite, ariko biragera ku bakobwa nk'abagabo. Mu mwaka hashobora gusohoka videwo ebyiri z'abagabo. Z'abagabo cyangwa eshatu. Ngira ngo ubu dufite ebyiri muri uyu mwaka. Ariko iz'abakobwa, nta munsi w'ubusa, nta munsi w'ubusa. Umwaka niba ufite iminsi 300 ingahe, buri munsi. Ni uko se aribo bashukika cyane? Ahubwo ngira ngo niba ubwonko bwayaze imbere y'abandi aba bifotoye. None se nicyo gituma ubusa bw'abakobwa buhora ku gasozi n'abagore? Ni abahungu. Kuki se duhagarara muri zone y'aho badufotorera? Kuki iyo ubirebye se ubona bamufotoye nko hari uwo ureba ukabona ko videwo bayibaga, hakaba n'undi ureba ukabona ahubwo arafata na position.